Rwanda TVET board cyangwa se RTB ni ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ibikorwa bijyanye n'imyigishirize y'imyuga n'umengiro kuva ku rwego rwa mbere kugeza ku rwego rwa gatanu. Iyo tuvuze ibikorwa by'imyigishirize y'imyuga n'umengiro, hari ibibera mu mashuri y'imyuga asanzwe azwi nka TVET schools, hakaba n'ibibera mu nganda zitandukanye, aho urubyiruko rw'Abanyarwanda rushobora kwiga umwuga uwo ari wo wose, rwamara kwiga rukajya ku isoko ry'umurimo. Amazina yanjye ni Ndasaba Silvestre, nkaba ndi Managing Director wa Kigali Wood Connection, akaba ari kampani ikora ububaji. Ibijyanye n'uburyo natangiyemo kampani, igitekerezo cyaje nkiri umunyeshuri, ndeba uburyo cy'ibintu twiga bigendamo, nkasura babitangiye mbere yacu, nkareba uburyo kibakoramo, uburyo binjizamo, nkabona ko ari ikintu gishobora kuzangira akamaro ndamutse ndangije kwiga. So niho naje kuganira na mugenzi wanjye witwa Fabrice, dutekereza uburyo ki natwe nyuma yo kwiga twazashinga kampani ariko ijyanye n'ibyo twize kugira ngo n'ubundi bizatugira akamaro, kuko twagiyemo tubikunze n'ubundi twumvaga ari byo tuzakora mu gihe tuzaba twararangije kwiga. Nimura nzaba pilote. Nimba mukuru nzaba injiniyeri. Nitwa Ndayimana Tarsis, Chief Operating Officer muri RCGF Rwanda Limited, aba na co-founder. Nshinzwe creation, manufacturing and innovation. Muri company iyo tumaje kuvugana n'umukiriya, umukiriya akatubwira ati shaka ibi ntibe ndya rundi cyangwa se rectangle cyangwa se I shape cyangwa se L shape. Dufite software yitwa Shikadi n'indi yitwa Utukadi dukoreramo, tugashushanya tukereka umukiriya, yamara gushima tukaza tukagura ibikoresho bitewe n'ibyo yahisemo ko ari dukora intebe z'imituku, iz'imyeru, iz'imikara. Yamaje kuvuga ati wenda tuzagura intebe y'umukara cyangwa nzagura intebe y'umweru. Ubwo ngubwo nibwo dutangira kugura ibikoresho, tukagura ibikoresho, tukagura amabuye. Amabuye ayangaya aboneka hano inaha mu majyaruguru, volcanic rock. Tukagura sima, tukagura amapowder bitewe n'intebe dushaka kuzakora, n'imbi zaba ari umukara cyangwa se n'imbi zaba ari umweru. Tukaza tukagera aha ngaha ku ruganda, tugapara ibyuma, tugapara formwork, twarangiza tugapowaringa concrete. Nyuma y'iminsi ibiri cyangwa se itatu tukadekonfura, twarangiza kudekonfura tugakonsa intebe tukayihereza umukiriya yarangiye, asigaye tukayideliveringa akatwishyura tukabona amafaranga. Imyuga n'ubumenyingiro ntabwo ari bya bindi bya kera byajyagamo abananiwe kwiga. Uyu munsi ntabwo ariko bikimeze. Iyo urebye mu bihugu byateye imbere, usanga 70% y'abo bafite ari abarangije kwiga mu myuga. Umuntu yareba mu bihugu nk'Ubudage, ukareba mu Busuwisi, umuntu agenda areba muri ibi bihugu byinshi tubona byateye imbere. Niho umuntu azanasanga izo nganda ziteye imbere, niho umuntu azasanga ibi bintu byose tubona uyu munsi. Ukavuga uti rero ababyeyi mwakagombye kureka uwo mwanya abana banyu, kuko ntiwamenye nibo ejo bundi bazadufungurira uruganda rw'imodoka cyangwa se bakaba aribo bakanika izo ndege cyangwa se bakaba bakora ibindi. Ntabwo kwiga muri general education ukiga imibare na physique na chimie ukazakomeza muri kaminuza ari byo byonyine igihugu gikeneye cyangwa se ari byo byonyine umwana wawe akeneye kuba yiga. Hari no kuza akiga ICT mu myuga n'ubumenyingiro akazasohoka ari umutekinisiye koko ubishoboye. Hari no kuza akiga ibijyanye no kubaka akazasohokamo ari umutekinisiye koko wa nyawe wa wundi ukora. Imibare yonyine uyu munsi itugaragariza ko abanyeshuri bafite amahirwe menshi yo gusohoka bakabona icyo bakora kubera yuko bize imyuga. Nitwa Janine Mumureze, nkora hano uruganda rwacu rwitwa Supreme Garments, nshinzwe production. Uko uruganda rwacu rukora, tugira aho ba designingira, bamara gukora design, tukagira icyo bita cutting, ariho bakatira. Iyo bamaze gukata umwenda, uza muri line, ugahera ku muri koda, ikoda ajya kuzana muri cutting, wava muri cutting, yaba hari aho bamakinga, akamakinga. Ava ku makinga ukajya kuri operation ya mbere. Operation ya mbere yavaga akajya ya kabiri mpaka ku mwenda urangiye. Umwenda iyo urangiye ujya kuri table, haba hahagaze umuntu witwa Cyusi, abashinzwe quality control.
aba acyusinga umwenda nyina reba ko umeze neza pa ntawo bawudoze nabi baba udoze nabi ugasubira inyuma yaba udoze neza umwenda ugakomeza uciye mu maboko ya cyusi iyo uvuye kwa cyusi ujya aho bita muri finishing finishing icyo bakora batera ipasi bamara kwitera ipasi bakawuzinga neza abari nahandi hakenewe kugenda imashini itaba muri line nabyo bikorerwa muri finishing uyu uvuye muri finishing ujya muri aho bita parking bakawo parkinga neza waba ruwo kujya mu ishashi ukajya mu ishashi waba utajya mu ishashi ukazingwa neza ukarekerwa aho ngaho mu kantu kakabati tukitutugari uvuyemo aho ngaho hari abo muri warehouse aho babika imyenda habamo warehouse manager araza akawufata akayifata nawe akagenda akabika muri stock umwenda ukaburarangiye unabitswe neza kwiga imyuga n'ubumenyingiro bifite akamaro kanini cyane atari ku gihugu cyacu tuvuga ko kiri mu nzira y'amajyambere ariko no ku bihugu byatembere byose imyuga kwiga imyuga n'ubumenyingiro usanga ari byo nk'umusingi w'iterambere ry'igihugu igihugu cyacu nk'u Rwanda rero gifite intumbero yo kubaka ubukungu aho tuvuga ko muri 2024 igihugu cyacu kizaba kigeze ku kigero cy'ubukungu buciriritse cyangwa se twita middle income country no mu yindi myaka izakurikiraho 2050 twaba twagira aho ubukungu buteye imbere cyangwa se upper income country ibyo kugira ngo tubigereho rero bisaba cyambere bisaba no guhanga imirimo kugira ngo igihugu gitere imbere kigomba kuba gifite abaturage babasha gukora bakagira icyo binjiza igihugu cyacu rero nanone kihaye intumbero yo gukubaka ubukungu bushingiye ku bumenyi ibyo byose kugira ngo bigerweho rero ni mpamvu hagiyeho gahunda yo guteza imbere inyigire n'imyigishirize y'imyuga n'ubumenyingiro akaba ikizagerwaho cyangwa se kigamijwe cyane nk'uko nari mbivuze kugira ngo tugire abanyarwanda bafite ubushobozi bafite ubumenyi bashobora kwihangira imirimo bashobora gukora bakiteza imbere bakaba bagira bakura mu nganda zitandukanye zigenda zivuka umunsi ku wundi bakaba bakomeza gufasha mu bikorwa byo guteza imbere igihugu kubaka ibikorwa remezo n'ibindi byose bifite abihuriye n'ikoranabuhanga rigenda rizamuka haba ku ruhando mpuzamahanga haba no mu gihugu cyacu amashuri yacu rero nk'u Rwanda gahunda iriho birumvikana no hariho kuyashyiraho ahagije ku buryo umwana w'umunyarwanda wese wifuza kugira ubumenyi bwamufasha kujya ku isoko ry'umurimo akabona icyo yakora akabona uko yakwiteza imbere akaba yakwihangira umurimo nawe ubwe yakwishyiraho kampani ye akaba yakora ateza imbere igihugu cye niyo mpamvu nyamukuru yatumye hajyaho gahunda yo guteza imbere imyuga n'ubumenyingiro ubutumwa nagenera abanyeshuri bari kwiga TVET ubu ngubu ni ugutekereza nyuma yo kwiga uko bazaba bariho nkanjye nize ntekereza ese nindangiza kwiga nzaba ndi wo gute kuko ntago nateganyaga kuzatega amaboko ku babyeyi numvaga n'ubundi icyo maze kwiga aricyo kizantunga bituma ntangira gake gakeya ntangira nkoresha avance z'abakiriya nta gikoresho ngira naki ariko buke buke uko nagiye nitwara neza maze gusohoka ishuri uko byagiye bikura biza ku buryo ubu ngubu hateriye ubu ngubu mfite hagaze hafi muri miliyoni 180 zirenga kuri ubu birasaba ko kugira ngo umuntu azabashe kubaho neza abasha kuba afite ubumenyi ariko cyane cyane akagira ubumenyingiro akabasha gukora ikintu akakigaragaza n'amaboko ye akoresheje n'ubwenge bwe ariko birumvikana agakora ikintu agaragaza mu bushobozi bwe agikoze n'amaboko ye icyo twigisha mu bigo bitandukanye byigisha imyuga n'ubumenyingiro gukugisha abana gutekereza ariko noneho no gukora bagakoresha amaboko yabo bakajyana na tekinoloji aho igeze uyu munsi kuri ubu uko bigaragara mu gihe kiri imbere nta muntu uzaba akibaza umuntu ngo wizehe wize iki kugira ngo abashe kuguha akazi ahubwo azajya kubaza ngo ushoboye gukora iki kinyereke gikore n'amaboko yawe nibone noneho uze uha akazi ikindi rubyiruko rwacu rukwiye kumenya nuko igihugu cyacu bitewe n'uburyo imiyoborere yacu imeze bitewe n'amahoro n'umutekano dufite bitewe no kurwanya ruswa n'ibindi bibi byose bibangamira iterambere ry'igihugu bigaragara ko amahanga cyane cyane abikorera abashoramari bamaze guhanga ijisho igihugu cyacu ubona ko inganda zigenda ziyongera mu gihugu cyacu abashaka kuza gushinga izindi nganda ni benshi ariko bose bazakenera kubona abakozi b'inzobere babasha gukorana nabo kugira ngo tubashe gukomeza kubaka iki gihugu birasaba rero ko urubyiruko rwacu rwitegura neza rukaba rufite koko ubwo bushobozi rufite ubwo bumenyi ku buryo tubasha gukomeza kubaka igihugu cyacu twese dufatanyije ikindi kandi urubyiruko rwacu rukwiye kumenya niko tugeze mu gihe cyo kuba twahanga udushya tugahanga udushya dukoresheje bwa bumenyi dufite
tukagira noneho ibikorwa bikorewe hano mu Rwanda rwacu n'ibikoresho bikorewe mu Rwanda rwacu tubasha natwe gukoresha ariko tukanabisangiza n'amahanga tukabikora mu buryo bwo exportinga teknoloji yacu nk'abanyarwanda kugira ngo ibyo tubigereho rero birasaba ko ibikorwa byacu bihaguruka bakamoka mu mifuka rukiga rukiga gukora kandi rugahanga udushya aho rero nta handi wabikura ni mu mashuri y'imyuga n'ubumenyingiro ariyo mpamvu tubahamagarira gukomeza kuyagana kugira ngo tubashe gukomeza gushyira imbaraga zacu hamwe mu Rwanda rwacu turwubake cy'amaboko hamwe dutegure igihe kiri imbere kuko igihugu cyacu cyose kugera ku yantumbero yacu yo kuba igihugu gifite ubukungu buhamye kandi bukomeye twese tubigize mu ruhare